Ese noneho guys, ibintu biri buze kuba byagenda bite, ko mama wa Jeff noneho ubu ngubu abaye umusazi, aho yari yumvise Roger ari kumubwira ati: "Ibyo wakoze byose ndabizi, uhangare umuhishe ko ufite impanga"? Ese ibi bintu biraza kuba byagenda bite, ko mama wa Jeff ahise ahinduka nk'umusazi, agatekereza ko ibintu bye byose byamenyekanye, akaba ari gutekereza ko byose Roger yaba abizi, kandi mu by'ukuri Roger turabizi neza ko nawe nta makuru abifiteho? Ariko kuba mama wa Jeff yumvise ibi bintu, akaba yumvise ko hari amakuru makeya Roger afite ku bintu yakoze, ahise atekereza ko ibintu byose yakoze byaba byaramenyekanye. Aribwo ageze mu rugo iwe, ahita abwira Jeff ati: "Jeff, nubona nasaze uzamenye ibyabaye, nubona ndi kwipfuragura imisatsi uzashaka agatambaro untege mu mutwe." Ese biragenda bite? Reka nsabe wowe ugeze kuri channel bwa mbere gukanda subscribe, ugakora no kunzogera, kugira ngo dukomeze kuba twabana muri ibi biganiro 5 kuri 5. Nshimira kandi nawe wakoze subscribe, ni iby'agaciro kuba warakanze subscribe hano kuri Jimmy Media Official, ndagushimiye rwose. Ndabasaba kandi mwebwe mutigeze muyikanda kugira ngo muyikande, turusheho kuba twabana muri ibi biganiro 5 kuri 5, ibiganiro ubibonera ku gihe, twiganirira kuri filime yacu Igihome, tukomeza turyoherwa 5 kuri 5. Murabona ko rwose kuba mama wa Jeff amenye ko hari amakuru make Roger azi ku bintu yakoze, akaba amubwiye ati: "Wampishe ko wabyaye impanga," ahise akeka ko n'ibindi byose abizi, ahise akeka ko Roger azi ko bahishe Niki mu cyumba, akaba yaramaze imyaka igera muri 20 ari muri kiriya cyumba kandi abana n'ubumuga. Ese ibi bintu muratekereza biri buze kuba byagenda bite? Murabona mama wa Jeff atari bukomeze kuba yagira ikibazo akaba yasara, ko tubonye ko byakomeye cyane, kandi na Jeff nawe acyumva iyo nkuru ahise atekereza ko icya mbere ari uko bagiye kuba bafungwa, nawe ubwoba buhise bumwica. Ese muratekereza guys biri buze kuba byaherera he, ko tubona ibintu bikomeje kuba byagorana? Abanyabyaha batangiye kuba bakwikeka, bari kwikeka ko ibintu bakoze byose Roger abimenye. Ese biraza kuba byaherera he? Reka mbasabe kugira ngo mukomeze murebe filime, dukomeza dusobanukirwa akantu ku kandi, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Jeff rero ahise atekereza ko bari buze kuba bafungwa, ahita anabwira mama we ati: "Tugomba kuba twashaka ubundi buryo twakoresha kugira ngo iki kibazo tube twakivamo, dushake ikindi kintu twakora kugira ngo ibintu bitaba byakomeza kumenyekana." Turabizi neza kandi ko Roger nta kintu aziho, ahubwo ari ibintu yaketse, akaba yaraketse ko yajyamanye n'umukobwa we. Muzi ko icyo gihe abona Miki yahise yibuka ko hari n'undi mukobwa bakunda kurarana ari we Niki, ahita atekereza ko baba abavukana, mbese ahita atekereza ko zaba ari impanga. Ubwo mama wa Jeff yari amujyanye iwe agiye kumwereka umukobwa we, yahise amwereka Miki, Roger ahita agwa igihumure, aribwo yahise atekereza ko yaba amaze iminsi ari kuryamana n'umukobwa we. Ese ibintu biraherera hereka? Nshimire wowe twakomeje kubana, nkomeza kukwibutsa gukanda subscribe. Ciao ciao.